Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, ikintu nshaka kuvuga uyu munsi ndizera ko ndifuza ko n'icyumweru gitaha nzagikomerezaho. Twakize mu cyongereza believe right, live right. Wizere iby'ukuri kugira ngo ubeho neza ibijyanye na kwakuri. Mwari magambo, iyo wizeye neza ubaho neza. Hallelujah. Iyo ufite imyizerere nyayo ubaho ubuzima bwiza. Ariko uyu munsi mu matorero atandukanye hari emphasis iri contraire. Tubwira abantu baho neza, baho gutya, ariko imyizerere yabo ntihinduke. Ariko tugomba kubigarura muri position nyayo, aho tugomba kubanza tukizera ibintu biri right kugira ngo tubeho mu buzima buri right. Tuvuge amen. Niba dushaka kubaho ubuzima bwera, tugomba kubanza tukizera ibijyanye no kwera. Niba dushaka kubaho ubuzima bukiranuka, tugomba kubanza tukizera gukiranuka. Kuko nitwizera tuzabibamo. Amen. Ayanyirihe. Nitwizera yuko turi abakiranutsi, nibwo tuzabaho ubuzima bukiranuka. Ariko nimba tayiha ngo mukiranuke mwere, uzabigerageza ariko ntabwo uzabishobora. Impamvu nuko uzajya urimo kugerageza gukora ibintu utarabanza kwizera. Utuma turajyana ariko iyo umaze kwakira mu mutima wawe ukuri, biza nyuma as a result. Reka mbabwire uyu munsi tuvuge uri kuri point A. Tuvuge urakijijwe, uracyafite ibintu urwara nabyo, ibyaha, ibicumuro byinshi. Na kubura umukristo ni umuntu uri mu nzira y'Imana. Your goal, objective yawe nuko ubaho neza, siko bimeze? Bitabaye ibyo ntabwo twaba tuza gusenga. Tuza hano mu rusengero kugira ngo byibuze ubuzima bwacu buhinduke. Haleluya. Tuvuge twizera transformation. Abantu batwumva nabi, twumva twigisha umuntu bagira ngo ntabwo turi hano kugira ngo tuze tubigishe. Niba ushaka kwiga ibyaha wajya ahandi, ariko hano turi hano kugira ngo ubuzima bwawe bw'improving. Uko wari umeze uyu munsi, ejo uzaba umeze ukundi kuntu. Niba hari ibyo warwanana nabyo uyu mwaka wa 2019, 2020 uzabe warabirenze, sibyo? Ariko ni iki kizagukura aho uri uyu munsi ngo ube wa wundi washakaga kuba? Ntabwo ari ukugerageza kuba uwo muntu, ahubwo ni ukwizera. Haleluya. So hagati yo guhinduka, ugomba kwizera ukuri. Ugomba kwizera amagambo y'Imana nyakuri azazana result y'imirimo myiza ushaka kugira. Niba hari ibyo warwanaga nabyo, niba hari ubuzima bubi urimo, kugira ngo uzagere ku buzima bwiza, nuko hagati aha ngaha. Haleluya. Wizera ukuri kuzatuma ubaho mu buzima bwa transformation. Niyo mpamvu navuze ngo believe right in order to live right. Ariko idini irakubwira ngo usanga inyigisho ku gatuti birimo gusa kiranuka, va mu byaha. Ibyo byose ni twese dushaka kubigeraho. Ariko ikibazo nuko barimo kuzana inzira itariyo kandi ntizigera ikugezayo. Kuberekana kumubwira umuntu ugerageza kubaho neza no kwihindura no kwiyeza, ntazigera yizera neza. Kuko kwihindura no gukora cyane ntabwo bihindura imitekerereze yawe. Kubera yuko ujya ahantu ukabona abantu bafite inyota yo gusenga, bafite inyota yo kureka ibyaha, bafite inyota yo guhinduka, ariko wababwirije ijambo ry'Imana ntibabashe kuryumva. Nta transformation ishobora kubaho. Ndashaka kubabwira ngo transformation ihera mu kwakira ijambo ry'Imana. Ariko iyo utiga kwizera ibya naho Yesu yamanuka, ntabwo ashobora kuguhindura. Yesu yabwiye abantu ngo umuntu witwa Lazaro yarapfuye, yari umukene, ngo arapfa ajye baramuhamba. Hanyuma umuntu yakoreraga w'umukire utaramufashaga nawe arapfa. Noneho bageze aho bari, umukene ko yizeraga Imana aryama mu gituza cya Aburahamu. Hanyuma wa mukire utizeye Imana ajya mu muriro, ajya ikuzimu. Noneho Yesu arimo kubivuga, yabivuga nk'umugani, avuga ngo wa mukire abona Lazaro ari mu gituza cya Aburahamu. Arangije abwira Aburahamu, wambabariye ukanyohereza n'utuzi dukeya ko numva inyota imereye nabi. Aburahamu aramubwira ngo biri muri Luka muzabisoma. Aburahamu aramubwira ngo aho uri naho turi
hariho distance nini cyane ntabwo ntabwo harimo umworera ntabwo nta muntu ushobora kuvanga ngo agere aho ngaho yashaka kwerekana yuko nyine abantu iyo wavuye muri uyu mubiri abantu bari kuzimu n'abantu bari mu ijuru ntabwo bashobora guhunga biba byarangiye none aramubwira ngo ubwo mudashobora kugira icyo mumfasha wambabariye basa ukabwira Lazaro haleluya agasubirayo mu isi akabwira abavandimwe banjye akababwira ukuri ntamenye kugira ngo batazansanga hano uzi icyo Aburahamu yamubwiye ngo mu isi hariho ba Mose harimo abahanuzi hariho ba Manzi hariho ba Claude na ba Chris ngo nibatumvira abo bantu ngo naho umuntu yazuka ntibakwizera murabyumva neza umuntu udaha ijambo ry'Imana umwanya we naho Yesu yazuka akamubonekera ubuzima bwe ntibushobora guhinduka icyo ndimo tubabwira abantu barimo barashakira transformation aho itari barimo barashakira transformation mu kugerageza kwihindura ni ryari reka mabwe ninde hano bigeze kugerageza kwiyemeza gukora kwiimprovinga rimwe bikamunanira arabaza ngo ntaranabaza ibi bikwereka ko biri serious ni kenshi tuvuga ngo uyu munsi nono iki cyumweru nono uku kwezi nono reka mabwe uku kwezi na ingiye kubivamo sinzongera kubigwamo ndiyemeje ariko bitaratangira ukabibuguyemo nuko ariko nturasobanukirwa ukuri inzira ya transformation nyayo ntabwo ihera mu kugerageza kubikora ahubwo ihera mu kubanza kugira imyizerere myisha kandi myiza mu Baroma haravuga ngo niwatuza akanwa kawe ko Yesu ari umwami ukizera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzakizwa ngo kubera iki murongo wa cumi akavuga ngo kubera ko umutima ni wo wizeza ukabarwaho gukiranuka hanyuma akaba akanwa akaba ariko watuza ugakira niyo ngo mbere yuko waturura abanza ukize ntabwo akanwa gashobora kuvuga ibyo umutima utizeye iyo akanwa kavuze ibyo umutima utizeye nta gakiza kabamo haleluya ngo umutima niwo umuntu yizeza gukiranuka akaba aragufite yamara kwakira kugukiranuka akaturuka gukiranuka niyo mpamvu guhamagara abantu gusa ngo muze imbere mwature muvuge mwami Yesu ntabwo ibyo bivuze gukizwa umuntu akizwa cyicaye kuko aba amaze kwizera ijambo yumvishije hanyuma yahaguruka akatura ibyo yamaze kwizera haleluya niyo mpamvu iyo mbwirije ahantu abantu bakizera iyo mpamagaye abantu kwatura ntabwo mbabwira ngo uvuga ngo mwami Yesu ndi umunyabyaha no agomba kwatura ibyo yizeye kandi bibiliya yavuze ngo iyo wizeye ubarwa gukiranuka rero iyo ugiye kwatura kuvuga ngo mwami ndagushima ko ndi ugukiranuka haleluya ikibazo twizera bimwe tukavuga ibindi uyu munsi ijambo ry'Imana kukubwira ngo uri umukiranutsi ejo wasohoka uvuga ngo ndi umunyabyaha rero iyo kwizera kwawe kutarahura n'amagambo cyangwa n'ibikorwa byawe transformation ntirazamo mungira amen. So kugira ngo rero tugiye mu nzira nyayo yo guhinduka assignment yanjye ugomba kubanza kukubwira imyizerere nyayo. Yesu cyubahiro. Amen. Haleluya. Ubushize nababwiye ibintu bijyanye n'amategeko uburyo tutari munsi y'amategeko. Impamvu nabitinzeho nukugira ngo mbereke yuko Imana ikidushaka si uko tujya muri rules and regulations. Haleluya. Amategeko yatanzwe kugira ngo abantu babone uburyo ari babi abantu babone uburyo ari abanyabyaha bakeneye Yesu iyo mpamvu amategeko yatanzwe iyo mvuga gutyo ntabwo mvuga ko ibintu byo mu isezerano rya kera ugomba kubijugunya ugomba kubita oya byose ni ijambo ry'Imana Paul yaravuze ngo ibyanditswe byera byose byanditswe kugira ngo bitwigishe niyo mpamvu muri Bibiliya tutabica iyo nsomye kubara iyo nsomye amategeko barimo kureba aho Imana yadukuye kuko bitabaye byo na nubwo wabona ubwiza bw'isezerano rishya haleluya hatabaye ibitabo by'amategeko hatabayeho ibyo bibi tubona ko ari bibi ntabwo ushobora kubona ubwiza bw'ubuntu bw'Imana haleluya it's only igihe urubaho ari umukara ubasha kubona ingwa y'umweru neza uko yandika haleluya so ibyo byose bibisa nkaho byari bikomeye Yesu akaza akabihindura ku bw'ubuntu bwe tubasha kubona imbaraga zabyo amen ariko ikimana idushaka si uko tuguma mu mategeko
suko tuguma ntabwo Imana ishaka ko tuguma mu migenzo kuko yazanye ubundi buryo bwo gusabana nayo bitari munsi y'amategeko yazanye cyo bita ubuntu bw'Imana. Amen. Ubuntu bw'Imana ntabwo ari inyigisho runaka. Amen. Ntabwo ari ibintu byateye kuko byabayeho na mbere y'ibyo abandi bavuga ko bibaho. Haleluya. Umuntu umwe yarambwiye ariko ibintu byaje ubu ngubu by'ubuntu bw'Imana, kuko iyo bavuze ubuntu bw'Imana bavuga ba bantu bigisha abantu ngo bagende bakore ibyaha kuko ubuntu bwabonetse. Hari umunsi nari nabivuga hano, wenda mutegereze undi munsi nzabivuga, ariko kugeza ubu sinabivuga. Haleluya. Kuko nta n'ubwo ukeneye ko nkubwira ngo ujye gukora ibyaha kuko urabyishoboza wowe ubwawe. Amen. So ambwiye gutyo ndatangira rero nabongera aramya ngaho mbwira iby'ubuntu bw'Imana. Ndabizi ugiye kumbwira Abagalatiya n'Abaroma. Ngo ufite umwanya, ufite nk'amasaha abiri cyangwa atatu, nkubwire ndatangira. Adamu na Eva bamaze gucumura, Imana yaraje irabasanga. Bamaze kwicumura, bamaze gukora ibyaha, aho kugira ngo ibakubite ibirukana, mbere yo kubirukana mu ngobyi yarabanje iragenda yica inyamaswa iraza irabambika kuko bari bambaye ubusa. Ibaza umuntu wagucumuyeho ariko ugakomeza ukamushakisha uburyo wamwambika. Ati barakomeza, babyaye Kayini na Abeli. Hanyuma Abeli yari umwana mwiza ariko mukuru we amwanga witwa Kayini. Igihe kiragira Kayini kubera urwango rwinshi agira gute aramwica. Ariko amaze kumwica Imana ntiyamutahe. Imana rwo nigo yamuvugishije. Urebye neza nyuma yo kwica Abeli Imana yaramuganirije. Abantu bavuga ngo abantu umuntu ukoze icyaha Imana ntagusaba mufitanye, ntabwo Imana yakuvugiye. Imana yaramuvugishije. Irangije imwirukanye nawe imushyira ikimenyetso, iravuga ngo umuntu uwo ari we wese uzigera ukora kuri Kayini nzamumerera nabi. Ibaze Imana yaramurinze imushyiraho ikimenyetso kandi amaze kwica Abeli. That's the grace of God. Ubuntu bw'Imana ni igihe Imana ikugirira neza utabikwiriye. Ni igihe Imana igutabara kandi wayikoshereje. Impamvu ibikora ni ukugira ngo ubone yuko umutima wawe utajya uhindurwa n'ibikorwa byawe. Urukundo rwawe ntabwo runyeganyezwa n'ibibi byawe. Ahubwo irashaka yuko ukomeza ukareba urwo rukundo bitume noneho nawe uhinduka ugendana nawe. Ariko nkubwire naho utahinduka, he will never change. Impamvu tuyiramya ni uko idahinduka. Impamvu tuyikunda ni uko urukundo rwawe rutari urwacu ruraza rukagenda. Uyu munsi wumva ufeeling akoranye Imana, ejo ntubi feeling. Ariko Imana ntigira feeling nk'izo ngizo. Imana iragukunda constantly. Ndavuga ni nkomeze, haje undi mugabo witwa Noa. Noa isi yose ifite ibyaha nawe arimo. Abanyabyaha Imana iricuza aravuga ngo ndicujije impamvu naremye abantu, ngiye kubakuraho. Ariko igiye kureba, uzi ko nasezeranye abantu ko nzazana umukiza, se nimba mara hose bazakomoka hehe? Irareba mu binyabyaha, ireba ibinyabyaha, irareba nta kibazo tu. Noa, ngwino hano. Imaze guhitamo Noa, umuntu ukuriye ngo Noa ngo yari umukiranutsi imbere y'Imana. Ntabwo yahoze ari umukiranutsi. Imana kumuhitamo yamuhinduye umukiranutsi for the sake of his promises. Kuko Imana yashakaga ngo izabyara urubyaro na Yesu azaze, ifata umwe mu banyabyaha bari aho ngaho yagombaga kwica, imuhindura umukiranutsi just for his sake. Niyo mpamvu Dawidi yavuze ngo anyobora inzira yo gukiranuka kubw'izina rye. Iyo Imana ikuyobora inzira yo gukiranuka ntabwo ari kubwawe, ahubwo ni ukugira ngo izina ryayo rihimbazwe. Haleluya. Ndabasiga. Imana iguhindura umukiranutsi kugira ngo ihimbazwe. Imana irakweza kugira ngo ihimbazwe. Imana ibaye ngo ubushake bwayo, niko Bibiliya ivuga Abaheburayo, ngo ubushake bwayo ngo nibwo bwatumye twezwa. Haleluya. Uzi impamvu yatumye Imana yarakwejeje? Niyo mpamvu uyu munsi niwifata nk'uko Imana igufata, ntabwo Imana izababara, izahimbazwa. Urabyumva neza? Imana ikubonye hanyuma birushijeho ikabona ko nawe ufite confidence, ubivuga uti I'm the righteousness of God. Ano vanga nurwo rutwe. Yeah, I am. Nibyo waraye uvuga? Yeah. Tandukanya uwo ndiwe n'ibyo nkora. I'm not what I do.
I'm who I am in Christ. Hallelujah. Ubona nkora ibi ngiba ariko give me time. Ejo nzakora ibindi. Ariko in the meantime I'm who God says I am. Yes. My God, my God. Amen. Hanyuma Imana ikurebye rero. Imana ikurebye. Itubwira ngo niko Mareka Gabriel ngwino. Urabona queen. Urabona umuntu nakoze kumucunga bize gutesa. Ibyo nakoze biruzuye ntibyuzuye biruzuye kabisa. Amaraso ramenye wabonye ukuntu yahindutse umukiranutsi, wabonye ukuntu yahindutse perfect imbere yanjye. Imana ikaruhuka, Imana ikishima. Niyo mpamvu yaduhinduye perfect, yari duperfectioninze, iduhindura abere, iduhindura abakiranutsi, kugira ngo igihe cyose turebye igihimbazwa n'igihe utaririmbye ikubone gusa utambuka, uvuga ngo Mana ndahanga yumva iranezerewe uko niko Imana ihimbaza. Ariko yareba wowe ikareba ukuntu wireba ngo umeze ngo inkingi ikoropesho ngo umene ndi ntacyo maze Mana ndi Imana ngo what are you talking about? Ntabwo uzi ubona kugize kuvuga ngo ndi umunyorogoto. Urimo kuvuga ngo amaraso wamenye ntacyo yakoze neza, kuvuga ngo ni igikoropesho, kuvuga ngo Yesu waramfira ariko hari ahantu utageze. Imana yageze hose, yageze mu mwuka wawe, igera mu bugingo bwawe, igera mu mubiri. Soon you will see it. Because as you believe, ni kugenda ubibona. Kuko ndimo ndavuga ngo basere mu kundira murari kuko ntabibona se. No, believe right, you will see it. Hallelujah. Wowe ifata ibyo ni kukubwira ubyizere. Kuko n'ubundi iyo uza kuba ubibona nta n'ukundi kuba nigisha kwizera uyu munsi. Kuko kwizera ni ukumenya neza udashidikanya yuko ibyo wiringira uzabibona. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba utabibona ariko byizere. Uzabibona. Yeah, niyo ngo we are righteous by faith. Nuva ngo ushobora kuba ntabona mu mikorere yanjye ko nkiranuka, ariko by faith I know ko nkiranuka. By faith I know ko nera. Vuga ngo I know ko nkiranuka. Vuga ngo I know ko mutavuga I know. Vuga ngo nzi neza ko ndi umukiranutsi. Vuga ngo nzi neza ko ndi umwana w'Imana. Nimbyizera nzabibamo.